icyabagoraga nuko najaga mu mamodoka sensa bisadaka hakabige bababikuramwe imyambaro yose bagasigarana ubusa ariko gukubitwa narakubiswe yanampaye nifaranga none zogera nko kubihumbi ijana yamambwira ngo mbifate tugende tuganirire muri hoteli ndamuhakanira bakunzi ba Metos TV aho muherereye hose reka tubaramutse kandi turizera ko mumeze neza birashoboka ko muri ubuzima waba utameze neza reka tukubwire ngo ntahanti Imana idakura umuntu ntahanti Imana itageze umuntu aho waba uri hose Imana ibasha kuhagukura kandi aho waba wifuza kugera hose Imana ibasha kuhakugeza niba ubyizeye vugutamina uyu munsi rero nkuko dusanzwe tubategurira abashitsi batandukanye twasuye umusore n'umupapa ariko kandi ni umusore murimo murabona asa naha kuze cyane ariko kandi ni muto ya cyane afite umwihariko cyane ibikorwa byinshi aha yakora muri iki gihe ibikorwa abanyamurenge badakunze gushobora azagenda bwiriza mu mamodoka iwe ntaza gupagasa iwe nta yahisemo kugenda bwiriza mu mamodoka ko murumva ko bitoroshye ko murumva ko ari ubutwari bukomeye cyane ariko reka ne kubamara amatsiko cyane reka musabe ari imbere yanyu reka musabe abibwire kandi arabibwira kwa kundi kwiwacu neza muraho neza yego yego turaho namaki ni mesa nkabande murakomeye turakomeye turashima asante ngaho bankubwira abantu badukurikiranye kuri Metos TV kandi wivuga kujya kwa ruguru ndabaramutsa mwese aho muri kandi mbasabira umugisha no mugisha ukomeye cyane kuba ngeze aha hantu kandi ngiriwa ya mahigwe yo kuba imbere yanyu ku mazina banita ntungane Moise ntuye ahitwa Nairobi Kenya Gidurai nkaba nkishijwe mugane w'abanyagihugu niyo mico yabo ndakishijwe ndo muvugabutumwa nsengera mu kanisa rya Rise kaba ndo muvugabutumwa ahantu hose ngenda mbwereza mu mihanda ngenda mbwereza mu mamodoka mu makanisa aho ngiriwe amahigwe hose nzangenda mbwereza none ekende kumazina nababwiye ko nitwa ntungane Moise ruguru ni mu minembwe mu bidegu kabando muhiga twari dutuye ahitwa mu bidegu dutuye bunyine Nairobi stati yawe urubatse se cyangwa nje sindubaka ndacara umwe kabesa ibyo ntibirasa ntungane nimba atari ibanga ufite imyaka ingahe ubonye ne ndacari muto nje ndi mu myaka 25 imyaka 25 ari mutoya pe ndi mutoya cyane ubona uko ngo wavutse navutse 96 kumwisho ejo bundi kuntambara songa mbere yego yego ndi kwaruvutse nibwo navutse nuvuga ngo we ntigeze ubona yantambara yakora yakuyo mu buto ntabwo nayibonye ari kuri mutoya basa none ko mbona usa n'ushaje cyane kandi mbona ufite imyaka mike ne sora gusa ibigaragaza ariko si covid nukuba ngo iri yaruguru wavuyeyo ryari navuyeyo 2014 mu kwezi kwa 10 ejo bundi uvuga ngo warasuhuye se yaruguru iri yaruguru narasuhuye nja mu biraro gucyo gucyo kandi navuyeyo nyine nari ntangiye no guhinga gucyo gucyo mwarimutse mwese muzino twese turi no kabisa abasigaye ruguru ni ba sokuru aha noneho rero twinjire mu kiganiro basubira amateka yawe uko wakuze ibyo wakoze ibyo wahuye nabyo mu buzima busanzwe ubone kwinjira no muri main point yacu mbaho ubuhamya bwo gukizwa kwanje n'ubwo umurimo kabisa Imana yankuye kure kire moto nari umwana w'ikiburi cyane umwana ugenza nabi pe
ruguru nigera kusha mu gisirikare mfite imyaka 9-10 kandi ndafite icyo nshingiyeho bevana nuko gusa mu rugo bantonganije ngo sinakoze umurimo bari bansigiye nja mu gisirikare shitse yo barananga abangaruka mu rugo imyaka 9-10 kandi nyine mu bintu by'ubupagani nari imbere ubusambanye byari bimbamo inzoga nazimwoye gake n'amatabi ariko nk'ikintu c'ubusambanye byari byaramfashe cyane nza kugirirwa umugisha kiri ruguru hari abasore bantwaye muri gitavi mu masengesho doshitseyo nibwo nafashwe kabisa hansamwe kintu ndarandira kuvubwo kabisa numvise ko mpinduka hansamwe n'imbuto murenje yo kuzaza negera abantu mba mbigisha gutyo gutyo none nabona abana twabanaga ku mashuri bagenda bakungura bakora ibintu bidafashe umutima ukampata kubegera kugira ngo ndibabwire nabo barekane kumva ndabushanze cyane none biguma kuza buke buke ruguru navuyeyo twari twanatangije na groupe y'ivugabutumwa twari twarayisereho bote nende ngo nitwara maramashe twarafatikanyaga komesa gucyo ngenda mbwiriza mu biterane gucyo gucyo ngenda mbwiriza no ku mashuri abana dutahanye nkiyumvisamwe kubabwiriza kazani yumvisamo no kuja temberera n'abantu mu mago yabo aho batuye none dushitse Kenya niho bashakomeye nazanja mu kazi bekananira kugenda gucyo kiyumvisamo kujana bibiliya yego nkuko mubise ni umuhamagaro naburaga mahoro kwinjira mu modoka nkayivamwe ntabwirisha bujari bikiri bishana sa ninjira nagi yari yo gahunda afite bikananira kuvuga ngo mpaguruke mbwirise ariko nashika mutuzi nari ntaramenya n'imvugo kaza ngenda nsomera nyina ba customer nyine bipande gucyo gucyo none bikomeza gukomera twumvikana n'abantu benshi abanyagihugu bamwe bakantwara mu makanisa yabo hari n'abampaye boruse ya teoloji gusa sinahakomeje kubera nyine ubuzima bwa Nairobi mu rugo nari nkenewe mvayo ariko twafatikanyije n'aba makanisa menshi cyo gihe yabanyagihugu amwe tuyafungura ngoma kwaguka muri izo nzira bigera naho ntanga isano mu mamodoka bikaza binagera naho ninjira nkinjirana abantu mutubare ngenda mbabwiriza kandi cyane ico nshingiraho ico nashingiyeho sorry ico gihe numvaga mbabaye abantu no mu kubabwiriza numvaga ariyo ntego mbese nzira zanje zo kubabwira ari ukugira ngo nabo bagegweho n'imbabazi z'Imana numva umuntu cyangwa se nareba nk'aba bene data b'abasinzi nkumva kabisa kubahushuka bitankwiriye nkiyumvisa kubegera kandi nkagira icyo mbasigira nyine ijambo gucyo gucyo ari n'abafite inzara bene abangaba bino mu mijyi badafite iyo baba kiyumvisamo kubagaburira gucyo uko nshoboye noneho amateka y'ivugabutumwa ryanje nuko okay birumvikana muzi ukuri uko wa muhamagaro wagiye uza hanyuma ugeze Nairobi kuko wari ubivuze cyane cyane ivugabutumwa ryo mu mamodoka ivugabutumwa rigora cyane njewe nari umunsi nakubonye mu modoka ariko nkabona urasa n'abanyamurenge ariko noneho mbajije twa turi kumwe arambwira ati uyu nguyu ubuzima bwe bwose aza yamayurira imodoka akagenda bwiriza ikamugezayo kuvuga ngo utangire kubwiriza mu mamodoka igikorwa abanyamurenge kenshi badakunze gukora batazi cyane uye mu modoka barimo urusaku mu modoka barimo bagutuka mu modoka barimo
wabitekereje gute mbere yuko tubwira ingaruka wagihura nazo noneho bivana n'uburyo nabitangije bujare muri izo nzira nyine zo kwiyumvisamwe abantu no kubababara nkaza numva buri hantu hose nobwiriza hari no tubare mu mugi nagiye mbwirizamo urekanye no mu mamodoka gusa no mu mihanda nkagenda mbabwiriza ko bw'inzira yo kugira ngo nanje ico namenye nkibageseho gusa no rukundo ngenda mbababara mbe yumvisamwe mbese ari mu mamodoka na yatangijemo ntazi n'imvugo igiswahili nka bavugisha kijyacu muri Kongo nyine cabikoye nkababwira ko ntazi igiswahili nka soma nyine bipande bigenda bivuga ku ijambo rimwe ngasenga mu kinyamurenge ico gihe kabisa nahuye n'intambara nenshi ndakubitwa barantuka kandi ngakubitwa n'abampaye imyanya yo kubwiriza ariko bivana n'umuhamagaro kumva ari ibyanje no gukubitwa ntaco ntwaraga mbese none barakubwiraga ngo ijira barangiza akaba ari bagukubita biba byagenza gutubwo ngubwo naba babamwara umugi abasinzi nyine akambwira ngo mbere yo kubwereza mbanze n'ishure feya n'ishure nyine tike yego namara kuyishura kurya ntangiye kwivuga ntarabwiriza amazina nyine naho nsengera ariko ubumubwiye kugiye kubwiriza twumvikanye ntarurira kurya ntangije kwivuga konvenshi mu matamba nokuri yahagaze imbere y'abantu mpagaze imbere y'abantu bahaguruka nyine kumufata ngo bamukubite nkababusa kababwira ko nawe atazi bushari kwakora nyine ari hagese nkururuka ngafata indi modoka na namusaba na tike yanje maze kwishura akaye y'inema kamwihorera nama nkomeza gucyo byagaze naho nirirwa ku mihanda nagiye ndowo kubwiriza amamodoka ariko amamodoka yose akananga hari imiryango myinshi ibyo bintu utazibyumva no muri Nairobi no gukora no gupagasa ukagenda ukaje gushaka amafaranga ariko wavuze harya siwe mfura mwanyu harunde haruguru yanje ariko yarubatse ari mu wiwe ariko ubu nyine ni wowe ufite responsibility nje imiryango yanyu yigeze kuguhagurukira cyane kubuza ngo ibyo ngibyo urimo byabayeho byabayeho nyine no kutabyumva bitaratugiramo twe banyamurenge kabisa bagezaho kumpagarika cyane imiryango igaterana yino Nairobi baza kumbuza nkababwira ko nyine ari uko batabizi kandi n'ingenzi gusa ico igikenewe kuri nshari ifaranga ba arizo gusabandeba ifaranga nsosa nsibazanira ariko ntibabyumve abandi banyamurenge kuba batabibamo kandi n'ikindi bikabavuna cyane kuko bagenda babona abandi bavuga butumwa mu mamodoka bagenda babwiriza bagasaba amasadaka noneho bikabagaragarira nkaho ari nk'ubuzesi hari naho nabungeri baje kumbuza ariko sinabyumva ni ingenzi cyane kumvira Imana kuruta abantu sinabumvise narabihoreye kabisa ibibazo nagiye mpura nabyo hari abitokeza ngo baje kunkubita mwe mu muryango narabihoreraga nubwo nyine bitaza biba ingenzi cyane kubivuga nyene ngo ntanga ubuhamya ariko gukubitwa narakubiswe ku bw'izo nzira n'abasore bo muri famiye ariko sinabyumva kubera ko gusuhage uhabwiye ndubwiriza yego sinobagaya kuko nabo ari bisha batabizi ntabwo banumvaga kandi twarabipfaga cyane nabenshi abe no kuganira bishabaga intambara n'ubu ngubu ni bake batangiye kuzabaza tukavugana ariko abandi kugeza ubu twari tutaravugana kabisa ni bakeya twari twarumvikanye kabisa cyane nk'abo duturanye nibo bari baramenye igikorwa canje kandi bamenya
uko gifite umusaruro narabwirizaga sinsabe ni sadaka ariko imana igacinzira zayo nkayibona isada ifaranga bashaka mu rugo kazi batahanira Bwo birumvikana none se gutukiri kuri yo sadaka ko abandi babwiriza bagatanga bagatangisha sadaka wewe kubera iko utayitangisha ni imana yabikubwiye cyangwa gusa na mahame wayisushiraho no habivana n'impamvu yo kutabitangisha nihishurirwa nageze jya kugwanya umurimo nzakumenya ko neshize mu bishongo gushaka isadaka mu bantu bujamvuna kandi bikananiza senkomeza umurimo kandi nikindi intego yanje yo kuja mu murimo naje kumenya ko atari ugushaka ifaranga mbese umurimo wanje ari ukugira ngo abantu bakiswe n'abakishijwe mbese bongeregwa imbaraga cyane kudatangisha ifaranga si kindi impamvu yanje ni ukubabara abandi kugira ngo nabo bagegweho n'imbabazi ariko si ukubashaka mu ifaranga n'umurimo w'imana si bushashara ijambo riza ritubwira ngo turagira umukumbe w'imana atari ubwo kurarikira indamumbi ahubwo tubikunze twahawe ku buntu tugomba gutanga ku buntu nibyo isadaka ni benshi baza babimbaza mu mamodoka nkababwira isadaka ntabwo ari idene ngo irishuzwa cyangwa se nyibasabe ku ngufu isadaka n'umurimo w'imana baza babikubwira baza babimbwira cyane uzi kudatangisha isadaka nkababwira nibyabo ku giti cyabo kandi utanga isadaka atanga bimuvuyemo niyo muntu ku giti cye kandi niwe igomba kuvamo ariko si umurimo w'abakozi ngo batangishe ku mbaraga nyine ngo ari bwo bazibona oya ni umuntu bivamo wenyine kandi n'ijambo riravuga ngo bigomba gutangwa mu muco icyo udakoranye kwizera n'icyaha icyo udakoranye urukundo n'ubusa icyo ukorera amaso y'abantu ngo bakurebe bagushime inyungu ni y'amaso ariko kumana n'icyaha uyifite mu kuboko kw'iburyo ukw'ibumoso ntikukabimenya mbese ntugakorere ibyiza imbere y'abantu ngo ariho bakubona bagushime ahubwo bikore uzi icyo wahukora ubikunze wizeye ko ari ukuri mbese nuko nguko nje mbivuga ubyiyumvisemo wenyine akabikora birumvikana hari abantu bagiye bavuga kenshi ngo wabaye mabungo ngo uri mabungo ngo ugira imyizerere igoye cyane ya mabungo muri famiye nyine no muri sosiyete imyizerere yawe si kimwe n'iy'abandi bisanzwe imyizerere yanje nshingiye gusa ku ijambo nzi ko mbayeho ku bw'Imana kandi nzi ko mbayeho ku bw'umuhamagaro wayo niyo yampamagaye ngira amahirwe mpishurirwa umurimo wanje wivugabutumwa kandi nsabana na buri kanisa yego nsengera muri release ariko buri kanisa nzangiye yumvisamo nubwo bo bari babi umugisha gusa ninje bampa umwanya ngira ico mbagezaho ico namenye mbese kwizera kwanje gushingiye ku ijambo nzi ko ari Imana tubayeho ku bwayo nzi ko twahamagawe nayo nebe bwo gukizwa bw'amateraniro nzi ko biriho ku bwayo cyane njewe nibwo ngwanira okay hanyuma none se hari abandi bibaza ngo kuki ujira mu bavuga butumwa mu banyagihugu cyane kandi ubwoko bwacu bw'abanyamurenge buri mu gusa nkaho mirongo y'amaporosa menshi bataye Imana baba bakorera ibyaha mu nsengero barasambana barabe kandi nabo bakeneye ubutumwa none se hari abuze ugenda ubwiriza do to do ubabwira Yesu cyangwa ni mu makanisa gusa ugenda ukabivuga cyangwa se umutwaro wa bene wanyu utekerezaho iki ko bataye Imana benshi noneho mu buryo nko rivuga butumwa ndekora ari uko mpawukerekezo hanza mwe nyine imitekerezo nyine y'ubutumwa ikanyobora ahantu kandi mugihe ntagiye ngenda mpura n'ibibazo nko mu mamodoka hari igihe cyane ngira umuhamagaro wa mubarabu aba b'abasomali bava muri somali
hari gihe nzanjayo bo mumamodoka yaho akanga kiyumvesamwe kuja hande none nzanjaho hande amamodoka yose akanga kwinjira mu modoka yabo eh mumamodoka yisiri nyine yabo basomari niyo nsanirwamo none ngiye mu yandi mamodoka nka kumanywa bikabura kandi ntitwumvikane negehe banampaye n'umwanya nahaguruka kubwiriza imodoka yose igasinzira hasigara bake hagasigara nka batatu bane nabwo no mukubwiriza nkazambwiriza numva ntambaraga zo kubwiriza zikindimo ariko cyane kurya ivugabutumwa rivana n'ibyerekezo duhabwa n'Imana n'umuhamagaro kandi ari uko wahamagariwe yego nzanabwiriza no mu mihanda ariko cyane mu kubwiriza mu mihanda Imana igenda inerekeza nk'igihe mpaye igice kimwe hari igihe umutima wanga ukampa kuja ahandi kandi naje hajya nyine umutima ushaka nkumva imbaraga zinjemo kandi nkumva ndanyuzwe mbese nuko nguko mu mazu nzanyajamo nka mbereho nayagendagamwo cyane ubu nyine ndi mu kwiregwa iyo mu Barabu sinde mu kubona umwanya wo kuvuga ngo nje mu mazu kandi no motema ntabwo bimpatira mbese n'inkiyo mpamvu ubu nyine itampesha kubashamwo cyane ariko mbere nabashamwo Abarabu ko bagoye cyane kubwiriza unza numva ngo bazabatwika n'abantu iyo babonye umuntu uvuga izina rya Yesu bimeze gutubajamo gute tiba ntuzobahurira n'ibibazo mu bantu besa nyine nibwo gusa nyine nta muryango usobora nyine abantu babi nabesa nzambajamo mu bintu byantangaje senza mbona basinzira kandi mbabwira amakuru ya Yesu uburyo Yesu yabayeho ari Imana kandi uboniyo yerekaniwe mu mubiri n'Imana yerekaniwe mu mubiri kandi n'Imana yaje ituzanira agakiza imera urupfu bunguri nkuko ijambo ribivuga n'Imana iri hejuru ihimbazwa iteka niyo mana nkuru ari nayo mukiza wacu nkababwira n'uburyo yiswe umwana igihe yerekaniwe mu mubiri sendabona umusomari nyine bari y'Abarabu basinzira igihe cyo kubabwiriza hari na bamwe bazabarira mu modoka nkababwiriza kambwira akarira kambwira ko ibyo mvuga ari ukuri kandi abyizera ariko ikibazo cyabo ni ugukizwa n'ibiriya by'idini iyo akishijwe ni ukumushakira hasi no hejuru bakamwica hari n'uwo nabonye namuzanye hano iwacu nyene nje na bishop wacu Simon Gahungu turamubatiza uwo namukuyisire kandi yatubwiye amateka ye ko bjamujemo akirisi yewabo muri Somali bamwiciye abana batatu kubera iyo mpamvu nyine yagakiza ariko hano nzambabona benshi cyane hari na benshi tusa tuganira bamwe nyene baka senza mbasaba isadaka ariko mbere yo kururuka hari n'igihe banampamagara nkabasanga iyo bari nyine bari inyuma nje mpagaze imbere kayigendera isadaka kandi wasureba uburyo bameze kabona nyine n'agahinda kababamo cyane ariko ukuri barakumenya usibye ko bataragukomereramo ngo bagire urufatiro nyine Urakoze cyane evangeliste tubwire ingaruka nono tugeze mu gikorwa iminsi wibuka cyangwa se bagukubise cyangwa se bagukorera isoni kubwo ubutumwa gusa n'ibintu n'ishema rikomeye ariko tubwire bwira abantu ibibazo wagihura nabyo cyane cyane muri rivuga butumwa bavuga pratique yego noneho ngenda mpura n'intambara ninshi cyane urumva imwe niyo ngiyo y'ababyeyi bakubujije famiye baragukubita barakubuza famiye yose iraguhagurukira noneho tugeze noneho mu mamodoka noneho nkiye bushobushama bavuga butumwa nyine yo mu mihanda mu mamodoka ni benshi twagiye tubipfa
kandi cyane nk'abungere bigaragaza ko ari nk'ishari yego ubuherutse ejo bundi muri iki cyumweru gishize hari umuvugabutumwa wahagurutse amahaguruka arambwira ngo hari icyo ashaka kumbaza ngo ese narambitsweho ibiganza ngo n'intumwa za Yesu namubwira si yego izandambitseho ibiganza yego ni intumwa ariko babakozi b'Imana seze intumwa nyine zitwa intumwa n'abakozi b'Imana noneho banja nyine kuntuka mu modoka ngo ibyo ndi konkora ngo ntabwo nkwiriye kubikora ngo ne nicaha kuri nje ngo sinkwiriye kuvuga ivugabutumwa ngo kandi ntane imbaraga z'umwuka ndagira ngo abasigira gusa ngo nabarambitsweho ibiganza ngo ni intumwa z'Imana ubwo nizihe gucyo gucyo nyine na bivana n'amadini na yandi madini nyine gucyo gucyo bagenda bavuga ngo nta rende dene ryo kuri usibije ryabo gucyo gucyo naho ntangiza mwitangira ryanje natangiye mu mamodoka nako mu mihanda sorry amamodoka naje nyuma ntangiye mu mihanda tugatangisanya nabungere kubaka makanisa tukagira abakristo batari bake ariko bivana n'imyoka mibi nyine ibakoreramwo kubwo gushaka indamu tukabipfa bamwe bagenda babesha ngo ko barakora ibitangaza kandi muri uko gukora ibitangaza bakishuza noneho nkabibabuza nabibabuza ntibumve ahubwo n'abakristo bakabipfa bigatuma noneho bigeraho tubyicarira nabungere bagasezera babesha ngo imana yabatumye ahandi ari inzira nyine zibushashara bigaragara abandi bakanja gukora amakosa bakosana n'abakristo babo gucyo gucyo ari byo imihanda hari abampamagaraga ngo nje kubabwiriza ari izindi nzira gusa zo kugira ngo nyine bangushe nahamagawe n'abagore kenshi bampamagara ngo ngende mbasabire imigisha mu byashara byabo bamwe naza ninjira nyine bakanjana nyine muri ibibyisi by'ubusambanyi hakabigiye bamabikuramo imyambaro yose bagasigarana ubusa neza neza kubona kwenywa imyenda neza ndi konsenga gakera yafunze ni gufuri ku muryango namara gusenga ngasanga bakuyemo imyenda kababwira ko ibyo babakora ari ukwibesha ntibandusha imbaraga ngo baramfata ku ngufu kandi ne kindi no kubareba mbareba nka mama ibyo abagore ntibiransamo bigashiraho bakankingurira bwaca nongera kuhagera habe n'indamukanyo igashira hari naho nari naragiye mutusi umudamu umwe araza arambwira ngo yari umudamu wa ministre igihe cya kibake yirukanwa n'umugabo umugabo yubakana n'abarabu ubu nyine nta mugabo afite ngo mubabarire twubakane ndamuhakanira mubwira ko ico no mufasha ari ukumusabira nkanamwigisha n'ijambo aranga yari atarashaka se yatandukanye n'umugabo yari atarabona undi yanja kundatira ubutunzi bwe amamodoka afite bena ya manini nyine ya Land Cruiser anereka amagorofa afite Nairobi mu mujyi anereka yanampaye n'ifaranga none sogera nko ku 100,000 yamambwira ngo mbifate tugende tuganirire muri hoteli ndamuhakanira ndamubwira nimba ashaka kubimfasha nisaba ariko atabishaka sinozikora kubwo izindi mpamvu oya ntiyabyumva anteranya nyine n'abankuriye banirukana mu kazi ni byinshi nagiye mpura nabyo mu mihanda nyine bamwe banzunguruka ngo bagiye kunkubita bikabashiriramo nyine gutyo aho bakandeka nta kibazo mu mamodoka bantuka bankubita bankubise nyine ico gihe ngitangiza nyuma yabwo gusa nzantangiza bakante nsunika bakanta hanze nyina semperutse gukubitwa kumvuga nabi bakamvuga nabi hakaba n'igihe banansaba na feya
nemba mbahaye amafaranga menshi nyine adafite échange bakabura kumpa échange ariko ntibigira ico bintwara nebujenshi nagiye mpura nabwo ariko nta kibazo njwe mugisha cyane nzandeba ni kubusho nsankora kuko murimo nkora nkukora nkwikorera sinkorera abandi ibusho mbibanishe busabisarura rero nubwo banamvuze nabi nubwo banantuka gusa nje wico mbanshingiyeho no gutimiza ibusho nahamagariwe birakomeye cyane ndumva ufite umurimo ugoye cyane ufite uziratana mu ijuru yezu winyine kugeza none nk'abantu bangahe noneho mbivuga bevana no buryo mbayeho nje ndo muntu wibagirwa cyane ariko hari bamwe nagiye nkura mu tubare kana babatisa nabandi bungere hakaba nabandi mugereza mu mamodoka bakihana nyene bakambwira ko babatijwe gucyo gucyo nkabatuma mu makanisa ari bugufi bwabo hakaba nabandi nagiye nkura mu mihanda nkabatuma mu makanisa ari bugufi bwabo ni benshi nagiye mbona hari n'amakanisa ya yemeye ko nyayobora nyine nkayazana ku ikanisa ryacu gucyo gucyo yanyu ryaririze nuvuga ngo bakaba ngo kubera wewe turirobura mu ikanisa ryacu cyane none bakambwira ko nyine ntanzande ko bafite z'amakanisa kandi badafite nyine gucyo gucyo kibafasha kabazana hiwacu ni benshi twagiye dufatikanya gucyo kandi ni benshi nabonye bagiye bihana sino babarangomba mare ni benshi cyane kandi mu kwizera kwanje mbegeza mu gihe nabitangije 2016 ntangiza ku mihanda ujo mu mamodoka nabitangije nka 2017 gucyo hafi na 2017 nyine ngize imyaka 3 nararekanye n'akandi kazi ari ukwirwa mwivuga butumwa rikarenga kabisa kabisa mu mamodoka nzambwiriza nta munsi w'ubusa nzanta abantu batemeye cyangwa se ngo bagaragaze ko kabisa ari cyabinjwe harama nuna mafia uyakurahe nko mu mugi yo kuja mu mugi guhora buri munsi ukura amatike he noneho amafia mbere nibwo bivana nyene no buryo bari batarabushakira mu rugo nibwo nabahaga ifaranga sose nkazi baruburira kagenda gutyo imana ikankubitiramo nkayabona akaba n'igihe ngenda mu muhanda izi modoka z'abantu ku giti cyabo nyine zampushuka nkabona umwe ampaye ijana undi 50 cyangwa se nashika ku mamodoka bakanga kunishusa yego ubu nyine amwe nzangenda nyishura ariko mu ifaranga ngenda mbona nzankura mu ijana izindi nkazirburira umuryango bakazikoresha ngasigarana ijana ya feya kandi feya nzanyibona pe cyane none se kuri ingaragu tuje mu buzima busanzwe uzushaka uzushaka ryari se uyu mugore kurabona azokwemera uri umuntu wo mwikanisa gusa uwo mu muhanda noneho ibyo kubaka ntibyari bimbamo byanjemwo ubufuba kandi n'umugisha ukomeye kabihagwa mwiyere kwa nsinziri ya njyamye nijoro mbebwebwa ko igihe canje co kubaka kigeze nobutaha nararose naho nari nabitekerejeho cyane haza umuntu arambwira ngo nshake ikizantunga ikizambeshaho n'umuryango waje nyuma yabwo haza mwiyerekwa nyine nza kubona uwo mugabo yongeye kandi kugaruka antwara ku mwana w'umukobwa usibye ko ntamumenye ngo menye uwo ari we kandi nibyo byo kuvuga ngo ngende mbaza abakobwa nti biranzamo ntibindimo ndarindiriye imana izompa ico cerekezo
kandi zansanira uwanje yangeneye eh nta kibazo mbigiramwe nubwo bushogenda gute ndazi mukubaho mbayeho kimwe nabakora cyane kandi nuvuga ngo uwinyine ufite ibitekerezo zo gushaka niko Imana yakubwiye yego yego sebje ko gusa ntariruka ngo ngende nshaka abakobwa ngo abana ndarindiriye gusa Imana izakora ibyanjye eh none umuntu yarakubwiye ngo ushake ikizutunga urwo rwawe uko yaravuze gute eh no bivana nyene no kubihabwa kwanje nje nabonye ari ukubanza ngashaka nyene ibyo mbika yego saving eh nga saving nyene nkabika ibizadufasha yego ibyo Imana bisabiza mu mwanya wabo eh habe ni igihe nubatse Imana yocinzira nkabona ibindi ariko bivana nanje nyine ufite uwo murimo nanje ngomba gushaka ico mbika mbekira umuryango yego ndabyise Imana isange sakure nzabona byinshi bikomeye eh ariko cyane ngomba nanje kugira ico mbika birumvikana cyane hanyuma wagira icyo ubwira ubona gute ubwoko bwacu ubona gute igipastori cyacu ubona gute ikiyumbe cyacu mbese avec experience ufite tugaruke none mu bwoko bwacu nizihe nama watanga ubibona gute none ho bifana no kwizera kwanje n'imyemerere yanje ico nsabira nyine abakiswa tutaraje mu mapagane no rukundo kuko ijambo riravuga ngo ikitwemeza ko twavuye mu rupfu tukagira mu bugingo nuko dukunda bene data udakundana aracari mu rupfu uwanga mwene se n'umwicanye kandi nta mwicanye ufite ubugingo buhoraho muri we kandi ikitwemeza urukundo nuko yatanze ubugingo bwe ku bwacu natwe ikidukwiriye nuko twabutanga ku bwa bene data ariko ugize ubushobozi bwaha mwese ukabona mwene so akenye ukamukingira imbabazi zawe urukundo rw'Imana ngo ntirubasha kuguba muri wowe icyo nshaka kuvuga ni iki dukundane dushyire hamwe dusabane ibyo amacakubiri ibyo ubugome ibyo ishari ibyo ngibyo ntibidukwiriye nk'abakiswa ijambo riravuga ngo igiswahili nicyo namenyereye cyane nk'igisemwe gihe ijambo riravuga ngo upendo husitiri wingi wa dhambi urukundo mbese rutwikira ibyaha byinshi ntiwagirira mwene so nabo umukunzi ntiwamukingira izo mbabazi umukunzi kuko ukubaka umutima umuhoza no mu ntekerezo nico ufite no ahubwo uza wemera no kwitanga kubwe ukemera ko wahebura ahubwo mwene se akabura none nk'icyo nshaka kuvuga ni iki dutangirira mu bungeri icyo mbasaba nuko mwegera intama bushukuri ijambo riravuga ngo umwungeri mwiza agomba kumenya intama se agomba gutanga ubugingo bwe ku bw'intama ugomba kumenya intama ukamenya uburyo bwo kuyiragira ariko si ibi byizina ngo ubonetse gusa ku cumweru uri muri za shuguri zawe ngo uragiye intama uko siko kuragira kandi n'ijambo riravuga ngo twe gutakaza ubuntu bw'Imana igihe twemerewe ni none n'igihe cy'agakiza ni none tube maso kuko tutazi umunsi cyangwa igihe ugomba kwegerana intama zawe umwete amaseminari akabaho ugashaka uburyo bwose bwo kugira ngo mbese nyine ukuze intama zawe mu gakiza ibyo byadufasha ari nk'abavugabutumwa tove mu ivugabutumwa ry'izina ijambo riravuga ngo havumwe ukora umurimo w'Imana gononwa ugomba ijambo riravuga ngo ugire umwete mu gihe kigukwiriye n'igihe kitagukwiriye uhugure uteshe ukora umurimo w'ivugabutumwa ugomba gukora nk'utazongera gukora buri munsi ukaza ukora nk'ukora arangiza kandi ugakora wikorera kuko ivugabutumwa ntabwo ari ivugabutumwa gikanisa nubwo ari ryo nyene riguhagarariye cyangwa se ryakurambitseho ibiganza mbese rirakubyutsa mu murimo ntabwo ari igikanisa ni ryawe ku giti cyawe kandi ijambo riravuga ngo
imana ntigononwa ibyo bibani wowe usabisarura buri filisi pfukamira rero tukore tuvuye inyuma ari abasenga iki nico giye cyane musenge muvuye inyuma mutareba ku bandi mudashingira ku bandi havumwe uwiringira abana babantu kandi havumwe ukora umurimo w'Imana kubw'indamu uzaza ukora utareba ikintu sobye inyuma nko kubungere ibyo gufama sadaka ibyo gupfiki turebe Imana ntitureba ifaranga ifaranga ntaco zatumarira n'ejo jambo riravuga unageze n'ubutunzi bw'isi ariko kabura ubugingo ntaco bikumariye ibe ni ibihitane ibishawe none si ibishawe sho ugomba guhora uri maso ureba Imana gusa wita kuco wahamagariwe bakakurenganya bakakuvuga nabi ari kuri ku murimo wawe ari abaririmbyi turamye Imana mukuri no mu mwuka ariko so kuririmba gusa kubwa abandi ngo bara nyene ese babujita gute barahimbye reka nanje ndirimbe oya ririmba uririmbira Imana kandi uhamya ukuri bikuvuyemo wizeye apana ngo nasungurutse Afrika ngo sindabona umugabo nka Yesu wayisungurutse gyare cyangwa se ngo igihe twari Misiri twarakubonye iyo Misiri ni yihe ni Egiputa se ibintu tugomba kubikorera mukuri no mu mwuka no mu kwizera ari nk'ibyo amasadaka n'icacumi ugomba kubikora uzica wahukora bikuvuyemo mu rukundo mbese ubikoranye kwizera ijambo riravuga ngo icyo udakoranye kwizera ni icyaha icyo udakoranye urukundo n'ubusa subira mu bapagane bantu b'Imana mumbabarire kandi n'abakristo ntatandukanira ubunyine abantu benshi babaye bapagane tube bazima kuko ibyo tuyoboka nebitwica muri mwisi ntabwo muri iwanyu kandi nti muri abanyu ngo muri igenga mwaremwe n'Imana kandi yabaremeye impamvu ifite impamvu zo kubazana mwisi buri muntu afite umuhamagaro we imyuka yo kwangana ntacyo tumarira udafite urukundo n'ubusa uracyari mu rupfu kandi urumwicanye nta n'umwicanye usabona ubugingo ari naryo tegeko twahawe gukundana dukundane ari bibisho busenzi bukeya ndangisa ari bibisho busenzi ubusenzi ntaco bumara usibije gusa mbese kutuzanira uruhombo no kudusuzuguza itabi ico ritumarira no kuboza amenyo no kugwaza mu gatuza n'izindi ngwara ari bange ikinya nyamurenga kiri mukunanira urumogi urumogi nyine n'izo ndwara no kubagira ibipfu bagenda nyine mu nzira zidakwiriye ari inzoga zibakosanisha n'abandi zibamaraho ubushobozi kandi zibayobja mu nzira zidakwiriye basinda bakora ibintu bitandukanye batandukana n'ingo bagwanya amafamiye ari byo abakobwa by'imyambarire ukwiyambika ubusa ntaco bimara usibye kwiyanika kwisuzuguza no kwizanira intambara urebwa n'abahungu benshi cyane bo mu mihanda kandi nibo bakuyoboka n'igihe gitoya bakakugusha n'ikindi ijambo riravuga ngo amaso niyo muco w'umubiri urebuje nabi umubiri wawe usuba mu mwijima ni ukuvuga ngo abakureba bose si bari mu rufatiro rw'Imana ni benshi bagenda bagwa bikuvuyemo n'ijambo riravuga ngo mbese ibihungabanya ibigusha abantu ni byinshi bizaza ari byinshi ariko havumwe ubizana ibyo ari ingenzi ni uko yahambirwa ibuye mu ijosi agatabwa mu nyanja Timoteyo wa mbere kabiri no kwicenda ijambo riravuga ngo abakobwa bambari imyambaro ibakwiriye rero ntagiye kure cyane tubushirinda ari byo ubusambanyi hari itandukaniro ryacu n'ibindi biremwa ijambo riravuga ngo ku bindi biremwa nta mugabo nta mugore ariko twebwe Adamu yashakiwe umufasha ijambo rikavuga ngo niyo mpamvu umuntu azasiga ababyeyi akagenda akabana n'umufasha we akaramata si abagore babiri batatu n'umudamu umwe utarubaka arindira igihe cye uwubatse anyugwe n'uwe indambara zo kureba abandi ubifuza iyo ni kamere kandi kuyobusha kujana mu bidakwiriye
tugenda twirinde rusha gutandukana n'abagore tubujirinde ijambo riratubwira ko ari wo murimo twahawe kandi ndowa igombwa kubaho na buri wese ngice imana yahujije ntakagira usanga itandukanye usibye urupfu rero ico mbabwira bene data kumenya imana nibwo bwenge kandi kuva mu bushaha niko kujijuka twegera ijambo twige nta wavutse numenya amenya ari uko yize twige dusaba imana dusenge izatumenyesha ukuri kandi uko kuri kuzatubatura murakoze urakoze cyane evangeliste turimo turasoza rwose tubazo tubiri twa kamwe nabaza cyangwa se tubiri duje mu buzima iri iwacu harasenyutse ziriya ntambara uzi wewe umusanzu wa uzivugaho iki mu minota nk'ibiri cyangwa se wewe umusanzu wawe nuwuhe ushigikira twirwaneho cyangwa se wewe icyo ukora cyane ku musanzu wawe ni ikihe kubibera ruguru nono ico nkora kubwanje no kubasabira naho nk'ibi ngibi bujo kuvuga ngo nosha kugwana nibindi gucyo gucyo ntibimbamo kuko mugakiza ijambo riratubwira ngo twakwihoranira ahubwo tureke imana ihoresha uburakari bwayo tutsindwe n'ikibi ahubwo tsindisha ikibi icyiza nuko ngo twemera twirwane senyamera yego abagwana barahari kandi n'abayobozi n'imana yabashizeho ariko bivana nanje n'imyizerere yanje njewe n'umwanzi wanje ijambo riravuga mukunda abanzi banyu ababagirira nabi mubagirira neza kuko nimubagirira neza muzaba musa n'abashize amakara ku mitwe ubwo yorwa iriya ntambara nyuma yo gusenyuka hariya n'iki bari gukora noneho njewe bivana nyine n'imyizerere yanje kurya byose bivana n'imana n'ijambo riravuga ngo hahigwa uwo uwiteka ahana kuko uwo uwiteka akubisa ibiboko ari uwo yishimira mbese ni mwana ki udahanwa n'ababyeyi kandi udahanwe nk'abandi bose uburika ibyagwa utari umwana nyakuri ibibazo tuzahura nabyo ijambo riravuga ngo ntimutangazwe n'uko abisi babanga ntabwo turabisi aha mwese si iwacu twe turabimukira kandi siko duhuza n'abisi kuko tutari mu nzira imwe rero ibyacu ni ukubakunda kandi ni ukubababara kuko n'abatari bo n'umwanzi si bo umwanzi ni ikibakoresha umwanzi ni satani ubakoresha ijambo riravuga ngo mwe gutsindwa n'ikibi ukuvumye umusabira umugisha ubwo kubisaba mu musaya muhinduka isundi ukunyaza ibyawe ntushake ko abikugarurira kandi no mu kubaho kwacu nzi ko tubaye ku kubw'imana no kurindwa kuba turi aha muri Kenya so kuvuga ngo ni ubwenge bwacu cyangwa se ni ubwiza bwacu tubayeho ku bwayo ni mpamvu batwakira batwumva tukaba mu mujyi kandi turi impunzi tudafite ibitwemera kuba hano mu mujyi si twe n'imana ibikora rero njewe mu kwizera kwanje mpanze amaso imana kandi no kugwanya ikibi ijambo riratubwira ngo tugwana n'imyuka itegeka ibirere tugwanya ikibi intambara yacu ni ukugwanya ikibi tukigwanyisha icyiza we gutsindwa n'ikibi utsindisha ikibi cyiza iriya ntambara barayirwana gute spesifiya neza byagenda gute wewe utagiye kurwana utayishigikiye wewe wumva yazanesheka gute buriya ntambara ko barabahura ubusa ko barabarenganya ndabyumva gusa njewe nk'icyo nosaba ni ukuja ku mavi tugasaba imana igakora ibyayo kuko ijya ajya kurwana sindashigikira kuko so kuvuga ngo ni ubuzeze cyangwa ni ikindi cyangwa se ngo ni ubumabungo ibindi bindi ibyedene oya kuko kuriya buri kintu cyose ni imana kandi kiriho ku bwayo imana se ntikoresha abantu evangeliste yagwa imana ikoresha abantu ariko ku bwiza ibyubu bitandukanye n'ibya mbere yesu yatubereye icyitegererezo kugira ngo tugere ikirenge muce mbese yazanywe n'urukundo yazanywe n'imbabazi yaje mu batamushigikiye yaje mu bamwanze kandi ntiyihoraniye yaratutswe arakubitwa adusigira icyo cyitegererezo ngo tugare ikirenge muce mbese ni ukuvuga ngo ibyubu
ibisho kwihoranira ntabwo bushemewe ibisho kugenza nyine kamera zisi ntabwo bidukwiriye ibidukwiriye ubu nyine no rukundo no gusenga ijambo riratubwira ngo dukunda abanzi bacu itegeko rikomeye no gukundana ukunda imana kandi ngo urukundo nego runasitili wingi wa dhambi ikinyamurenga kirimo kunanira ufite urukundo ababa rubabarira byose hariya mu bakorinto ba mbere 13 haravuga ngo urukundo rwihanganira byose rubabarira byose kandi urukundo ntirurobanura ku butoni no kuvuga ngo urukundo ntureba ngo nuko bimeze cyangwa gutya ukunda buri muntu wese udashingiye ku ijambo cyangwa se udafite ucuhagaze gusa no gukunda nkuko wabihamagariwe ni wo muhamagaro twahamagariwe n'ijambo riravuga ngo twagizwe ibiremwa bisha ntabwo tukiri abacu ngo twigenge ubu nyine tugomba gutega kukiva ku mana tugakoreshwa nayo ntabwo tukiri abakamere ijambo riravuga ngo abayobogwa na kamere ntibashobora kubona ubwami bw'Imana kandi bakora banyuranya n'Imana ariko iyo bagwa n'umwuka niwe mwana w'Imana kandi niwe usaragwa ubwami urakoze cyane Imana iguhe umugisha tuzokomeza ubutaha umunsi reka dusubike kino kiganiro kandi wakoze kutwitaba mu by'ukuri kandi twakubwira ngo kuraje ku murimo w'Imana urimo ukora ni umurimo mwiza ugoye abantu benshi bataza bakunda kwinjiramo ariko akubwira ngo kuraje Imana niyo ihamagara umuntu kandi niyo umushoboza asigaye tuzoza tuguhamagara kenshi ukomeza utanga amaherekezo cyo wazanye wasangiza abantu bakunzi ba Metos TV muhora mudukurikirana mwese muha mureba hano turabashimiye namwe muzukuri ko mwakomeje kuza gukurikirana bino biganiro turabasaba nimba hari utarakora subscribe ayikore share comment na like kugira ngo mukomeze mukurikirane ibiganiro byacu nakagaruka murakoze shalom shalom asante cyane